Mwiriwe. Yego, nari ndi koga. Yewe, ndimo ndoga, ndimo ndoga rwose. Ariko ntabwo ntinda pe, ntabwo ntinda. Vuba vuba, turi kugushaka byihuse. Se wogera mu nzu? Eh. Ko watinze se? Uretse ye. Ni karibu ye, ni karibu. Murakoze. Ukomere. Muraho. Muraho neza. Ni karibu. Iminsi myinshi. Ni karibu, mwicare hafi aho. Genda, umva hano hantu hari guhumura. Hari guhumura. Mumajije kurya ariko? Oya, ni utuvuta mba maze kwikozaho. Amavuta ahumura nk'ibiryo ra? Aha, njyewe birangira utuvuta duhumura. Wagira ngo ni agasosi k'inyama pe, ndumva ndi guhumurirwa rwose. Ese ubundi kuko tugiye kurya, nta n'umushinga ibiryo nawe bajya mwiriwe? Ibiryo bya brother, ko maze koga, waretse amavuta akaba, umuntu aba agomba kurya amavuta yanamuvuyeho. Ngo kumve ko kazi nje ngo nje kurya. Yewe. Niyo Watwikoreye. byagukora agakwiye kubirya. Genda umva. Tubisha kumvisha abantu. Nawe uba ubanteje. Yewe Jackie, muradusuye. Twari tubasuye. Mwari munsuye rero, hano hari umuntu tumaze iminsi tuvugana, urumva Jackie, akunyishyuza ngo ngire nte, ngo muguhe, ngo muvugane. Aha dore ni wa mugabo umwe. Ariko se mbere y'ibyo babanje Dore yakira agenda. Ese sindebe ibiryo baba mwabitsimbye? Ahubwo nazana n'umutsima twirire. Ngo tuvugire kuri phone kandi inzara iri kwica abantu. Ibyo naryo birasangiwe reka. Ariko ni ibyo. Uraboneka kunze ko atari uku iwanyu bakureze. Ntabwo ko Mana yanjye, ahubwo se ubu wari kubimara koko? Ahubwo bigire neza, ntabwo ko Mana. Dufate amafoke twirire. Ntabwo wari kubimara. Ntukanteze abantu, nawe ntabyo urya. Wazanye amazi we, waduhaye amazi sha. Amazi mwumve. Zana amazi, zana amazi yo ngo ntitubirya, zana hano. Uretse hano ni i Kigali. Oya, nta by'i Kigali, ni i Kigali nyine. Oya da, have, ahubwo se Uretse kurya ibiryo by'abandi. Akwini hano ni i Kigali, utirwanya wowe nta soni waba ufite. Barababuza kurya. Nakubwiye ngo nawe ntabyo Oya. ukiriye. Hano turi i Kigali, akira. Oya, buretse reba ukuntu ari kurya reka. Nyako se. Urabona uyu muntu atakora. Oya, nanyu urye. Muteye ibiryo mwirire. Ase. Urabona, reka nkubwire, ibiryo byose naba nkinabiriye. Ubuse ibiryo tubiriye ntibyavugara? Umuntu wimye na musaza we se. Ku wundi muntu. Yewe Mana yanjye! Tuyakunda ari bwahaze. Amazi ntakiri yayandi. Yewe. Tugende. Ashobora kuba afite Twitaye amafaranga. nta nshuti muri hano, nta kugaruka hano. Witaba wa muntu wawe nakubwiraga kera. Uyu nguyu. Tuvuye iwawe. Ndaje mu miryango. Mufate ugenda umwitabe. Reka twigendere yawe, mwirirwe. Namuraza. Nimwirire ndebe ko mwahaga pe. Uranteza abantu. Mwiriwe. Ufite ibishyimbo bibisi? Yampaye ibiro 2. Byuzuye, byanarenze, byanarenze. Nanyagaje wenda ibiro 3. Birasa neza cyane. Nabyibushye cyane kaki cyane. Neza muduhahire. Iwacu. Namwe murakoze. Kagiye se nako? Kazi giposi. Murakoze. Namwe murakoze. Sawa. Ubu kariya kagore tugiye iwe, umuntu agasuye kanje akatwima ibiryo. Ayemye buriya buhunga bwiwe kugira ngo wenda tujye iwacu mu rugo, ntabwo njya nteka mu rugo rwanjye. Nanjye nzamukora inkuru kandi nzamubabaza nk'uko buriya we ntabwo yambabaza, ahubwo njyewe nzamubabaza. Oreste, bite se? Yego. Ubonye nagushakaga. Ese mwana, uraho ni ubucuruzi. Wanyu uko muri ibisambo mwana. Se buriya mushiki wawe ukwima ibiryo, kuza akakubeshya ngo ndi koga, ngo niba buretse ngo ndi gukaraba. Ubwo yashatse yarashatse. Shamani, please, please do. Amusore ko nanjye sigaye. Ibiryo, ibintu by'ibiryo. Kuko njyewe ntabwo nari ko nanjye irangiye sayifite kabisa. Ntabwo nanze ko Andrine ayifite. Ubwo se tutabeshyanye. Kuko abonye ko nanjye ubwanjye nanjye yanabinyimye. Kawunga igura amafaranga 1000 icyabiri akatwima ibiryo. Please, mbabarira. Cyokoza mbega umugore w'inturi, mbega umukobwa, ese buriya azarongorwa? Rwose mbabarira pe, mbabarira. Umuntu wimana ibiryo buriya na sheri we ntiyaza akamwima ibiryo. Mbabarira rwose. Mujye musabye imbabazi please. Please. Rwa rugo si urugo. Kandi umbabarire. Ese umuntu yazongera kuhagenda koko kweri? Cyokoza murasebetse pe, uwakubona mu muhanda ugenda ukuntu wifunze n'ukuntu usa, ntabwo musa nk'abantu bimana ibiryo. Noneho nawe iyo yifunze ukuntu aba asa, yimakiye yagiye hariya, ariko ntiwabona ku mutima n'ubuturi n'ubusambo buri. Njye musabye imbabazi musore. Nyine ubwo muzibane pe, muzibane buriya nabwo si ubuzima. Ntabwo iwacu turateka turarya, ntabwo twabuze ibiryo, ntabwo biriya biryo twari tunabirambirije ngo ndi koga ibiryo bishyize munsi y'ameza. Aha we ntabwo nakurenganya, cyo kora nagira ngo rwose ubimubwire, ntabwo ari umukobwa mwiza kuri abo. Gufatisha mbabona nabona atari ibyanjye kabisa. Byakunaniye se? Nabona ibyanjye. Byagenze gute? Ese utuntu nzana two gufatisha imbabura udushyira hehe? Ese ubwo ngenzi ahantu uba wadushyize ntabwo ari wowe uvuye kutureba aho twari turi. Mpamvu ukuntu uba witana ba mwana we. Ko wagira ngo ntabwo. Nta mwana mva nkubwire. Cyane iyo mbabura mwaduteke bino bishyimbo, uzi ko uriya mugore yari azi ko dufite inzara ahari yenda kutwica we. Cyokoza nabonye abantu mu Rwanda. Wababonye? Ariko abanyarwandakazi ni iburi kweri. Iburi gusa se ahubwo. Ese buriya ko mwana yo mu ijuru we, ese buriya yari azi ko tugiye gupfa ku buryo biriya biryo by'iwe aribyo bigiye kuturamira. Ahubwo menya yabonaga ahari aribyo byari bitujyanye we. Ibaze noneho ibintu atwimye bidashingara. Noneho n'ikintu cyari kitujyanyeyo nta n'icyo twanakoze. Ntabwo se yari azi ikitujyanye? Mwihore ntabwo azi ko ari we wihombeye. Nta nubwo yari azi ikitujyanye, ahubwo apfuye inda nini ihise ituma ajya gupfurika ibiryo. Acumurira ibiryo we. Mbega umugore weshe ibiryo ntabwo byanteranya n'umuntu pe. Ntabwo nari nzi ko ibintu ariko buriya reka nkubwire, akebo kajya iwa mugarura. Nubwo ndi kuvuga ngo ntabwo ibiryo byanteranya n'umuntu, bizanteranya nawe nanjye. Gute? Nk'uko yiteranyije akanyima ibiryo kawunga, noneho nzamukora inkobe. Uri kumva? Ariko natetse umuceri. Umuceri mbaza ngo wumve nimubwira umuceri. Apana umwe ngo wa kigori, umwe mwiza uhumura. Azabyumvira akiri mu marembo. Uri guhumura akiwukubita izuba. Avuga ati sha aha ntabwo ndi buhave ntariye. Narangiza noneho azasange nanawaruye, noneho nahagera nanabimwereke ko ibiryo binahari, ndebe ukuntu yifata. Ahubwo tekereza kugira ngo yimere musaza we ibiryo we byaba buriya buturi. Wariye shikarete wenyine uranyuma si ubwiyumva. Oya mu kanwa. Oya mwana wanjye, oya oya, ngahirya ngahiriye irire, sibyo? Naho ubundi shekereza sekereza, nje buriya hari n'ikibazo njya nibaza we bite? Njye ntareba, ariko njyewe bari abantu mwana she. Oya, tuve muri ibyo ngibyo. Gute? Ese nta n'umuhungu ujya unakubwira ngo nta muhungu urakubenguka, cyangwa ngo wowe umubone wumve uramubengutse? Shase mwana, reka nkubwire. Rero hano muri uru rugo nawe ugenda Ubizi ko turi inshuti se? Urarambiranye. Hari umutipe nyine mani nawe nabonye wahariye ahantu twagiye gusura ejo bundi. Kuriya mutipe si ubwo, reka nkubwire, nkawe ko wabibonye, twagiyeyo mushiki we akatugira kuriya. Ariko njyewe nyine nawe namukunze gutyo, ariko ntabwo nawe nakabimubwiye nawe Impamvu nari kubajije kuriya nyine, nawe urabibona ko ukuze kandi turabizi ko dukundana rwose. Nkubwiye ibi byanshimisha cyane ni uko ubonye umugabo kandi mwiza ugushimishije. Izuba se, yiriwe? Mwiriwe neza mugabo mwiza. Bebe, bite? Ni karibu. Yambi, amakuru? Aha abakobwa na ba so se shaho? Ni byiza. Baguhaye iki? Baguhaye iki? Niko mukomere. Rero mwiriwe neza chéri. Yiriwe. Karibu. Niko bebe, akira akabiswi, wicare hariya ukarye. Niko se, mumeze neza? Tumeze neza. Ubu turi gutora ibishyimbo ngo dutereke ku mashyiga. Ari gutora ibishyimbo, ariko menya ari ibyo amarariro cyangwa ari ibyo tuzarya ejo. Tuzarya ejo. Yewe, nkurikije ukuntu ushonje, twumvikane, ntimubwire ko ari ibyo mugiye guteka nta biryo bihari. Chéri, nibyo tugiye Akazi guteka. nkora ni ak'imbaraga, ntabwo naba nabwiriwe ngo nze nongere ntegereze ibiryo bya nijoro. Wa mugore we, ibi bintu duhora tubipfa. Nese chéri, ko nzi ko urya ku kazi? Njya ku kazi? None se uyoboye ko uyu munsi batabiduha? Ese ubu njyewe ndabizi? Ari nayo mpamvu ntahize isaha. Amafaranga naguhaye wararanye, urambwira ko ari ikiva kugura ibishyimbo? Chéri, reka nkubwire nyine, kubera ko twari twapanze ko turi burya imyumbati, navuze ni Hanyuma si imyumbati ibuze, nta bindi bintu muhaha ku maduka? Haba imyumbati n'ibishyimbo byonyine? Hariyo n'ibindi, ariko nyine twashatse. Ese ubundi we yari ari he? Ku mundi nduzi mwimejeje neza mu Aha, ariko muri mu rugo cyangwa hari ahandi? Musaza wanjye ndamuzagira amahane, uzi inzara buriya afite. Oya, wivuga iby'amahane. Usonza nabi. Ari Ndakuzi. nkawe ukirirwa mu kazi mba ndimo, ugataha ugasanga ndimo ndatora ibishyimbo, wowe wavuga ngana iki? Asa wagiye wihangana. Reka rero mbereke ikintu cyiza hano tugiye gukora. Hano mu gitondo mwese mushorerane, mugende mujye gukora ibyo nakoraga, njye sigara mbyitekeye. Nimushaka nzajya nanabibazanira, ariko ibi byo kunyicisha inzara nahaze ntabwo Nawe ari wivuga nabi. Mwahaze rero ubu, kuko muba mwariye, murumva nta wundi muntu uba ushaka kurya. Ngaho ihangane, ndaje ngufaranganyirize umuti, ngaho uraburiye basi. Uyu mugore ubundi nyoko yarakubwiye ujya kuza hano, yarakubwiye ngo ujye umenya inda y'umugabo. Yigeze akubwira kwibagirwa inda Sinjya y'umugabo? mwicisha inzara, sinzi impamvu Ay, mukomeje. ibi ngibi ni agasuzuguro kabisa. Nta nubwo twahiriwe reka. Mwari mwagiye he? Ubundi ko nabajije ntimumbwiye? Yego, twari twagiye ngo kwa Ravunesi kumusura. Ahubwo umva, ahubwo icara. Yego, Icara tugutere Ravunesi story. yabagaburiye, dore ko iwabo Aho ibiryo ya icara, ahubwo tugutere story, we ntabwo ubizi ukuntu bimeze. Ndamutere story Ariko ko se icara. mwari Umva, umugore arabaguparanganyiza. Mbese iyo mwahaze mu buri nkuru? Icara tugutere Ariko story abagore ukuntu ni inkuru, abagore byagenze. izo nkuru zanyu ni bwoko. Ariko icara, icara wumve ukuntu gahunda imeze. Wajya kumbwira ngo inkuru. Umva ngo Ngo tugaburire. tugaburane. Inkuru. Wowe icara tuguhe inkuru. Inkuru se zirajya mu gifu? Turagutera story n'inzara urahita uyishira maze. Muninde washira inzara ngo ni inkuru. Yampaye nka cyo nzi, chéri wawe natangira kubwira. None mutariye? Ni ubwa mbere nasura Murasa umuntu. neza, nimbabura ntirafatwa, ibiki muri mu bihe bundi biraribwa byari? Oya, turabirya ahubwo. Ah. Tujye gusura umugore rero ngo ni zamashu, tugezeyo tudodore ku rugi. Rw'abandi. Rw'abandi, atubwire ati ndi koga wogera mu nzu, ibyo byose simbizi, nta nubwo binandeba. Neza ize We, ko muri inshuti yakwanga kubaha. Uzi ikintu yatwakirije? Yafashe ibiryo cyo kuzanye mu, yafashe ibiryo bari bageze ku meza, bamaze gutegura ameza, akubise munsi y'ameza kubera ko atwumvishije. Ashyira hehe? Munsi y'ameza arabihisha. Sinakubwiye ngo uraseka, inzara ihita uraseka wumire. Arabihisha. Mana yo mu ijuru we. N'ukuntu ageze hano mugateka ibyayi, mugateka n'akanyama niguriye mukakamuha, ntagiye iwabo ibyo arahisha. Na musaza we yari ahari none. Ubwo se byari ibiryo bwoko ki byo kurinda Bishinga kujya guhisha munsi y'ameza ngo bwiye agahita abwika? Nakubwira. Umwanya umwe cyakoze birababaje, ariko n'umwanya Ariko namwe biranashira. Rero yaba abonye agira ubwoba. Abantu ubundi urugo rwose rwagucundukiraho ntubihe. Ariko ndakubwiza Ariko se, ukuri ko Ravunesi- ikintu cyambabaje, ntabwo uzi ikintu cyambabaje, yaza kuba wenda ari inyama yanyemye, ukurane mu murwari nziza. Agize ngo byibura ari nk'akaguru k'inzovu bari batetse. Akaguru k'inzovu, uruhunga rwari ruteretse isafuriya, bajya bari batekera abanyururu. Bakawunga yabonye ibyo abimba. Ibaza noneho, ibaza akawunga. Baza kwita tubayeho umugabo mwiza, ariko mbega abantu b'ingegera we! Ariko ubundi reka nkubaze. Ngo turi muri Umva. Kigali. Nkubaze wowe, muceceka aho ngaho, muguma kunterera inkuru. Izo ni izasabwe ziba zaraharutse. Hano nagusigiye amafaranga yo gukoresha iki? Ntabwo nagusigiye amafaranga yo guhaha, none urimo urantera inkuru ngo zo kwa Ravunesi, ngo zahe, ahubwo ntazi kubibimiye bakubitirayo. Nta soni? Madani wembaza, ubu tuvugana ndi burye cyangwa se ndi burye? Ntabwo Kandi uri ubu butinde nonaha rwose, mugabo mwiza. Kandi ubu nonaha Ntabwo biri butinde. nkubwiye ko nshaka iki? Kurya. Mvuye he? Mu kazi. Mba mpahira iki? Urugo. Mba mpahira kurya wanjye. Ariko se musaza wanjye nawe rwose! Kugira ngo Genda, genda, hoshi, genda, hoshi. Mba nkubwiye nawe. Oya, genda, genda. Uru rugo si Genda, ndavuze ngo ubundi bumariye. Genda, hoshi. Uzajya iwanyu ujye guhinga. Ushaka Urumva? kuzica umugore wawe wowe. Mu minota 0. Ngwino. Ndavuze ngo mu minota 0. Njya he? Icara hano. Mvuze ngo iki? Ndavuze ngo Umva. Ah, genda. Umena. Reka nkubwire. Mu minota Ubu 0. ubwo uri musaza wanjye, ntabwo twabyumva. Mwangegera mwe zombi. Genda, fata. Shaka ibyo kurya nintabibona, ubuntu bw'umushyingo nibuhekenya cyamuvana Uzi ko hano. ushaka kuzamwica? Wamukuye iwabo umuzanye kumwica iwabo. Ndavuze ngo wumvise uko mvuze cyangwa uru rutwe ndukuremo itanu. Iturire. Ndavuze ngo mu minota Ngaho ntabaka genda, urasanga birangiza bihiye. ikiganza kimwe. Urasanga Ndashaka bihiye. ibyo kurya. Genda, Mbesire. genda, genda. Tumuteye story, tumuteye injuga zanga kumufata. Ingoma y'amatwi arabimena. Ihangane. Sha, musaza wawe ni umugome. Ni ikigome kiriya, ukuntu gisonza kubi, kigira inzara kubera cyari cyarazengereje na mama. Wicare mu bwire. Ariko ihangane nyine. Aravunitse, atera umwaka umwana. Yanatumagisha. Aravunitse, atera umwaka. Umeze neza? Yego, byatari. Aha uri iwanjye, ariko ibyo ushinze ni ukwirirwa kumwe n'abagabo hano iwanjye mu rugo. Aha ni iwanjye, ni iwawe. None se brother, kuba ari iwawe nta nubwo waza ngo usuhuze abashyitsi? Kuba muri mu nzu yanjye Kubundi kubaza. bivuze ngo uyirirwanemo n'abagabo? Ahubwo se gukodeshereza inzu ukajya hanze, ukajya ubinjiza uko ubyumva. Brother, naho ugeze uri kurengera, uri kurengera, uri kurengera. Unsanganye n'umushyitsi, nta kumusuhuza, nta gukora iki, urimo uraza untuka. Ndimo ndarengera iwanjye? Urimo uransuzuguza. Ndimo ndagusuzuguza iwanjye kuko utazi ibyo wankoreye wowe ubwanjye, wowe utazi ibyo wankoreye. Chéri, sorry, Niyo mpamvu ntugire ikibazo, ndagusuzuguza. ntugire ikibazo. Mba brother, uyu ni chéri wanjye, sibyo? Ndakeka wamusuhuza ukamuha ikaze kuko ni umwe mu bacu. Uyu ni chéri wawe? Yes. Yewe, ni uwahe? Nzahakubwira, ariko se. Ata musore we, bite byawe? Fresh. Eh, fresh, meze neza. Ah, nice. Ah, nice. Ahangaha ni ahangaha. Ndi hano nyine. Wari usanzwe unzi se? Oya, ntabwo nkuzi, ariko ubwo nziranye na mushiki wawe. Ntabwo nzi, akaba kagiye kumenya. Ah, tutaguhaye, byaba byiza ko unsohokeye mu rugo se. Bigenze bite se? Kuko ariko mbishatse. Ariko se chéri, reka nkubaze, uyu nguyu uri kukubwira ngo waba utashye, ubwo ibyo gutaha ngo ugasohoka bihuriye he no kuba ari njye wagusize hano? Ntabwo nibyo bintu. Ngenda yavuze ati bibaye byiza wansohokeye mu rugo kuko aha ni iwanjye si iwawe. Musore, nakubajije, uranzi? Njye ntabwo nari nkuzi, nziranye na mushiki wawe. Ariko kuri iyo nshuro ugiye guhita umenya neza. Unamenye uwo ndiwe. Ndumva ari birebire. Sibyo? Njye ndumva yuko bimeze tu. Ndumva nshobora kuvuga ikintu runaka. Oya, agashaka kurusha uburakari mu rugo iwanjye. Ndagira icyo nkora. Mpoga mu rugo iwanjye. Umva, reka njye kwambara nze nguherekeze witahe. Mubanye. Reka nambare nze nguherekeze witahe. Njye nari umushyitsi. Kwanza reka njye muri byanjye. Ariko se yikira. Ariko se Nsohokera mu rugo iwanjye. Muri mu biki? Muri mu biki? ubona ibyo unkoreye koko? Ntabwo ati. Muri mu biki? Nsohokera mu rugo iwanjye. Kwanza. Urebure usohoye shirikiya nawe. Ubundi nkawe manze mubaze. Subiye kumbaza. Ufite ubwenge cyangwa ntabwo? Uriya ni musaza we cyangwa ni umugabo? Wagira ngo ni umuminisitiri. Yambariye. Ubundi nawe akamubaza. Ufite ubwenge ntabwo? Haka ubwenge, uri kubona ndi igicucu? Eh? Uri kubona ndi igicucu? Ntabwo wagiye. Yesu. Warundanduye mama. Manze mvugane nawe kugira n'iyi saa tunavuga. Ushaka se kumbaza iki kindi kuba ubona ibyo bintu bunkoreye? Wanyumva neza. Umugabo warancebeje iyi saa n'uyu munota. Warancebeje. Ujye ufata aho kwa runaka baza kudusura ubime biryo. Ahe, uri kuvuga buriya bushinze se bw'ubugore? Eh. Ahe, biriya byari bikwiriye. Umuntu akitekera ipura imuhagije, yajya kubona akabona abantu baraje bose barateye birunze aho ngaho. Ubundi wowe ubwawe wari n'umuhungu wagumiwe. Wagumiwe se? Ibyo bijya biba. Wowe se wabonye umugore wagumiwe? Ntabwo uramubona. Ni wowe se nyine waramubonye, ngewe ibyo ubonye ntabwo mbibonye. None reka tubikorere kimwe kimwe fresh. Natetse, sinari guteka ibyo utampaye, nari nkurindiriye nk'amafaranga nteke. Ntubona ko Amafaranga arashize ari hehe se? Ntubona ko nanegekaye n'inzara yanjye? Ntegekazwa n'ibiki? Uraho utariye? Ni amafaranga waba ngiye guhaha. Niba uzi ko utatetse kuri umunota sinzongera kuguhahira. Mpagaze abagabo bajya banagutekera. Uvuze ngo iki? Abagabo bajya bajya gutekera kwanza n'uyu munota. Bajya bagutekera. Ubusura uriya muginga w'umugabo arajya mpahira. Uriya muhungu Mana nyagasani, kandi ajya kuza hano nari nanamwiyamye nawe niyo yaje. Ese ubundi wowe warakajwe n'iki waje ukansobanurira? Ugiye ute? Kose nk'ubu koko Mana nyagasani. Navunetse navukiye ku ruha we. Nditekera ibyo kurya nashyira ku meza nkumva ubushinzi buradodoye. Ariko umva barambona bari abakobwa uyu munsi nta soni. Urumva ukuntu bamunteje. None ngo ntazongera kumpahira. Umva nawe musore, guhera uno munsi uretse mbanze nkwereke. Warigenze ngo zajya uyarya gusa ngo utahe. Iry'uyu munsi riragukoraho. Alo. Umva ibyo wagiyemo witotombamo byose ibyo usize ukoze hano uragaruka hano ntunge. Ngo nguki? Umva ntabwo uzajya unyirirwa hejuru nangiza ngo ntungaburire. Kugeza ubu umusaza wanjye yahise ahagarika kujya mpahira ngo ujye umpahira. Uri tayari cyangwa ntabwo uri tayari? Hey, uretse noneho ndaje mpangane nawe. Urumva? Nari naranamuhishe ko wanteye inda, ariko uyu munsi ngiye kubimubwira ubundi muhangane. Setu. Nta soni. Sisa. Nagiye rero. Yes. None se Iki? Nta kuntu wansigira amafaranga se yo guhaha? Amafaranga akora iki? Amafaranga yo guhaha. Nawe kazi ntabwo no kwimenya muto. Ese wibera wabyirengagije? Oya, ntabwo byirengagije. Nabyanga nibyo korerwa ubwo ndanagiye kwanza. Sawa rero, ugira umunsi mwiza. Si ubwo urabinkoze? Brother. Brother. Nagiye Imana. Si ubwo wakirengagije koko? Si ubwo uri kugira ngo inzara izanyice? Byamubwira ko kuri nta kindi tuvugana. Kwanza nagiye. Mana yanjye, ndakora iki? Naraye inzara kuko ndongera nyirirwe we. Ubu ngubu nkora iki koko Mana yanjye? Ariko we nungutse agatekerezo. Njye kureba wa muhungu. Njye kumureba nkore iki? Uru rusenda nzajya ndurigata we. Koko rurahumura rute? Basi kanyaneza nk'amazuru ahari inzara yashira. Rwahita rugutera ibicurane. Ariko ngiye kureba ba bakobwa mbasabe imbabazi, ndebe ko basi zo kwiyererutsa, ndebe ko bampa iby'uyu munsi byonyine. Nibyo kagendere kagende. Ariko umva, nta kindi kintu cyo gukora usibye kugenda nigize nk'akamarayika. Barahera hehe se? Aha kamarayika. Rimwe ndabwira ngo mwami wanjye Yesu uri ngabinkingira. None niba Imana inkingira se urumva bareka kugira icyo bamarira? Yewe Umwami Yesu nashimwe. Muraho neza. Muraho nawe, uraho Jackie. Kanyanduza. Ase wimubwira naberega ujye upfa Muryohere. Parito. Ese ubwo uriyibagije? Wa muntu we ko Imana igira neza. Ariko Yesu Baburetse. Kuraho ubwo. Uretse gato. Ese ubwo urumva ufite inzara? Mama buja natwe nibwo Tuvugishe tukibibona. Urashonje. Urebye Umva wibyunama Inzara. mutabita n'ibimyira. Nese uri kubyumva? Inzara. Ese umanza wumva ukuntu uhumura. Oya banza wumve. Ewe ntabwo. Navune. Ako reka banze mbere ukuntu duhumura rero. Uri kubyumva? Turi kumera se ahubwo ukumva biri kumva. Wimbyimbyeho umutwe. Mwumvishe. Yego wa. Niba nawe wabihaza. Hano hanze hari abana babikeneye. Biryoshye bite? Ariko mbarata. Rega buriya mbabwire rero aba. Buriya rero Imana iradukunda muvandi. Utankoraho. Buriya Imana yo ubwayo niyo iduha amafunguro abasha kudutunga, akadutungira ubugingo. Ase iko ndabuza n'intoki. Ahubwo se nawe yasonza. Niko wasonza we nawe. Ariko njye ntabwo nsonje, maze Nta nzara maze iminsi mu masengesho agera nko muri ayo mu minsi nk'iyo nk'itatu. Nari mvuze ntinyure hano mbwirize abavandimwe banjye ukuntu Yesu agira neza, ukuntu yangaburiye. Urumva ujya kutubwiriza. Yesu aragabura. Ariko ni ukuri ko Imana irabakweye. Izo ukuntu idukunda. Dore iba yatugaburiye shahu. Ariko wabibonye bino biryo turi kurya. Ni wariye se ni wahaye. Noneho icyangenzaga nta kindi sibyo. Reka mbanze tubisengere. Mwari mwasenze. Ubu rero usanga hano turabapagani. Reka tubisengere. Sunutswe amazuru yarebesha hirya. Tukabisengera muvandi. Twariye twasenze bro. Urumva neza. Kandi mbabari usohoke hano muri urugo ugende abantu birire ku mahoro. Ariko se urarebye usanga turi kurya ibyo tutasengeye. Navuze ngo igendere mba mabusha twumvikane. Akebo kajye wamugarura. Urumva neza. Watwimye iriya kawunga asubundi wari watekeye abanyururu. Reba ukuntu twebwe turya nk'abasirimu. Ibiryo bike bidapakiye nk'upakirira imifuka y'inuza. Wagira ngo wari ugemuye ku kigo cy'abanyururu. Nyemara nagomeje kubihanganira, nyura hirya nyura hino. Ariko ubwo uretse mbaze nkubaze. Buriya afite ikibazo. Ibibazo byose mfite ubu ngubu byose nimwe mwami. Ngaho ravune reka mbaze nkubaze, sibyo? Niba uri umukobwa utararongorwa, sibyo? Ukaba ufite ubuturi bungana kuriya, sibyo? Ukaba uteka kawunga ibiro 2 uwapeke na musaza wawe ukamwima. Uba wumva nta soni ufite. Iyo biswi y'umwana wacu. Iyo biswi y'umwana wacu. Umwana wanjye. Ko nayiriye. Umwana wanjye isaba yamuhahiye. Nawe ugende sako hamwe zana hano so. Wa muntu afite inzara irenda no kumwica none. Imana yakugaburiye. Genda natwe turye ibyo yaduhaye. Aske Ndavuze aske gerere kamabwire mwa bakobwa. Ubu njye nari nje cyenda kukurwa. Ndavuze ngo Jack ngereka nkubwire icyari kinenye nanje kukwiyama hari kugira ngo mbe maze iminsi nitatu ntugire ngo iyo masengesho nari ndimo yari ubutayu yari ibigeragezo wanteye. Urumva Jack ni ugusinkubeshye singirane nje kukwiyama nje kugumana we. Abadayimoni barahagurutse. Sinkubeshye. Abazimu. Sinkubeshye. Umva rero, hano nta bazimu tugira, nta badayimoni tugira, sibyo? Nta badayimoni tugira hano muri ubu. Baya hano ntawe uribagire, ni wenyine urugo. Ni kwa mugore we. Hano habaye mu Yewe, batowe n'abadayimoni, sinzi ari bazimu ki. Uyu si wa mukobwa bitaravunese? Yego. Waza Yego, gukora iki ko yego, numva urusaku wanteruye urugo wowe? Turi reba icyo turi kuzira. None Njyewe se umugore ibi wawe. wabihashye? Ibi niwe wabihashye? Vana induru aho ngaho, abanza usobanure. Niwe wabihashye? Bose ni bamwe. Ndimo ndakubaza, bino biryo wabihashye kuza kunsakuriza mu rugo? Subiza ubundi. Kakaje ahagute? Mbonye aho mu Aka kaje ahagute? Twakubwiye watumye akawunga. Uyu ni umugi 200 bya kawunga. Si ubundi hano nkabona ibiryo bimuhagije. Umva rero nkubwire, wa mukobwa, muri iyi minsi inda niyo bambwiye ufite ntabwo iba ubundi kutangana nk'uku. Umva, uretse mwara uramvira mu rugo cyangwa ntabwo vayo. Umva, urusaku rwawe ndarurambe mu rugo, si nkajyane muri ruhurura nkate munsi y'iteme. Ndakurenza igipangu, ndakurenza igipangu. Manikaho, manikaho. Nta, genda n'ibishoka nkwere, genda n'ibishoka, n'ibishoka nkwere. Hambira umunwa. Umva, munshakire ishoka nkwere. Hambira umunwa, reka. Uzongera kugarukira mu rugo waza gusakuza. Ntabwo nzagaruka. Rahira. Nta nukuri Hano kw'Imana. uhita wahurwa nk'uko umwana ahurwa ibere rya nyina. Ntabwo nzagaruka. Uri kumva? Iyi ni ukuri. Hano ntabwo ari iwanyu uza gusakuza, kandi hano urumva Wabimutamika. uzongera kuza kuntekereza umutwe w'umugore. Basi mfa kungaburira, mfa nari. Akugaburira iki wahashye? Umva, buri gihe mpora nkwiyama ngo ngumuhe ibyiki, ngumuhe ibyiki, ngo ngumuhe ibyiki. Ahubwo zana ibyo, zana amakara tuba ariyo dushyiramo. Umva, uzongera kungarukira mu rugo nzakurobora uyu mutwe ngukuramo nk'irindwi. Uri kumva? Ziba, ndavuze ngo ziba. Zana amakara sha, zana amakara mba ariyo nshyira mu kanwa. Arabiriye, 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 bicira byose biciye. Umva sha, kuti bene ubundi bene nk'aba ngaba, iyo ndufite ntabwo ari iyo guhingirwa, ntabwo ari iyo guhahirwa, iyo ni iyo guhingirwa. Uzongera kugaruka hano uzahavana imbwa yiruka. Uzongera kuza muri uru rugo uzahavana imbwa yigaruka. Muri uru rugo uzahavana imbwa yiruka. Uri kumva neza? No mu nzozi urota, no mu nzozi urota. Ariko ko n'abatumye ipiki ngo muhinge iri hehe? Ko n'abatumye ipiki iri hehe ngo muhinge? Uzongera kugaruka muri uru rugo nzagushingamo imikoro, nzahita nkwica nkwire. Urumva? Iyo apfuye ntawe utayirya. Uyinde yasumbye umuntu barayimena, uyinde yasumbye umuntu barayimena. Ubu nayicoboye uzi yahuye n'umugongo kabishyira he akantu karya ibiro 10 bya kawunga? Iwacu ntabwo tujya dukina, nta n'imikino tugira. Umva, reka nkababarire kagende, ntikazagaruka. Ntito manuka, genda. Kare. Manuka, manuka, erekeza hariya, erekeza hariya. Uzongera kugaruka urapfuye. Urambonera nimwe mu nkururira ubuntu nka buriya muri runo rugo. Ubutaha muzajyana nk'aka ngaka nako. We mpora nkubwira gusanga iwanyu. Umva, ca hano, ca hano, ndavuze ngo ca ha, tugende. Nyura hano wowe nawe. Uratangiye. Ibiri hano byo, ca hano tugende. Nawe koko. Ca. Ubundi nawe Ariko ugiye agasuzuguro nsigaranye mu rugo rwanjye. Aratwica none. Ca hano tugende. Aratwica. Agasuzuguro nimwe murimo mu ntezi imbwa nka ziriya zirangaka. Tubabarire rwose. Karinze kugira imyaka 40. Brother, tubabarire. Iwabo atari abakire. Tubabarire. Wowe nawe. Tubabarire. So abahungu mwe, agasuzuguro gasigaye. Umva, ndi kubona wagira ngo uri mu bagenda. None se uzubanza mpagaze? Hehe. Niko ushatse rero kunyumvisha ko nawe ugiye kunyishongora nk'uko wavuye Se mu ko uje rugo. utarwiyambitse, bigenze bite? Umva, uvayo. Ariko Hano. se ibi ni Vayo, ikira ushaka? Vayo, Iki? vayo. Kugeza uno munsi, kugeza izi saha, ndaje ngo mbane nawe, ujye untunga. Eh, ugira ute? Untunge. Ubane nanjye njyewe se? None. Cyangwa hari undi urimo, hari uzabana nawe? Ere, wiyibagije ibyo wasize unkoreye mu rugo? Ibyo nagukoreye? Urabyibagije? Njyewe uzi unteranye na musaza wanjye. Ndabakunda. Numara kunteranya nawe, kugeza ubu yange kumpahira, usiga unteye inda, uru rwana rwawe ruba rumo ruranja mu nda we. Ngutera iki? Ye? Ngo nkutere iki? Wanteye inda, ntabyo Uko wampaye wavuze. niko wahaye n'abandi di. Mbabarira, nta soni? Nuko uvuze. Ifite amezi angahe? Nuko uvuze. Niyo yaba ifite umunsi. Umusibe ejo twabonanye ikamabona umwenda wenda guturika, njye iyo ni iyanjye. Guturika? Inzara igiye kunyica, ndimo ndahwera. Ahubwo Ndahwera. avuga ko ari inzara ikwishe, ariko bivuga ngo ninda nagutiye. Bo, ubu rero ugiye kumbona ngenge wa nyawe, uri kumva? Eh. Ugiye kumbona. Aha, ariko se ushaka iki? Urayampa cyangwa ntabwo uyampa? Amakizi. Urayampa cyangwa ntabwo? Ataramenya no kurya se ushaka kwishyuza? Urampa amafaranga Ntayo yo naguha, ni ukuri kw'Imana do, ntayo naguha. Ikibyimbya kimeneke, ntayo naguha. Are we umusiri ejo twabonanye none ngo nta soni, ngenda ngo igiye kuvuka. Inda rero reka Umva nkugire inama itari agake, si wongeye no kwirirwa umiga. Genda hariya ushaka aho ujya, ugende bayikuremo baturumburemo, kuno muri si iyanjye sinyemera. Niba uzi ko hari undi wahaye nawe, ugende umutereho ingaro. Reka rero nkusobanurire, sibyo? Nsobanurire. Njyewe waje mu rugo, ibyo wankoreye urabizi. Musaza wanjye arangije aravuga ati nabonye abandi bagabo, yanze kongera kumpahira kugeza ubu inzara mirandya. None ibyo zinkoreye urumva, bari bambambye ku musaraba bundi bwa Yesu. Ndagira ngo kuri uno munsi wa none umfate unshyire hano mu nzu iwawe. Ntaho ntagushyira, ibyo byo byibagirwe. Nanjye iriya nzu ntaho nagushyira. Reka rero nkwereke. Are we. Ugiye kumbona. Ibyo Sibyo? Se njye ndabitinye n'imisaraba ndayirenga nkatswe. Ibyo nta soni, amabuye si ibisibano bikorwa n'abantu. Ibi ni ibintu bikorwa Ni ibikorwa n'abantu. Ni ibikorwa n'abantu. Aha, ngaho Niko byumva. Kenshi ushobora kuba nkomeye ku kintu. Niko byumva. Niko byumva. Njyewe nkwice, njye nkwice, njye nkwice. Eh? Nkwice. Aka kantu njye nterure njyane iryiriya shyire mu myanda. Ntuzongere kwirirwa untekereza, uzajya gushakira n'ahandi di urimo no kuntesha umutwe kanigiremo, uzayigire n'ahandi. Urakabonamo ayiwe, uzi ko ka kana mbanza kavuyemo munarangije we, ariko ubu buravune sinavukira kuruha. Ayiwe mana we, ese ubu burada ndabigenza nte we? Mundarangije, nta muntu uhari ngo amfashe we, nta muntu uhari ngo amfashe we, mundarangije. Byagenze bite wowe? Ntabwo uzi ibibazo nahuye nabyo we. Ibibazo wahuye nabyo, yaba wari uzi ibyo mfite ntabwo waba uri gutaka uko ubu. Wowe ntabwo ibibazo biragukomerana. Ayiwe. Iyo ibibazo bikurenze ntabwo utaka, umwuka se wawubona? Se nawe uje uri umushinyaguzi. Ntabyo ubushinyaguzi. None se wabaye iki, wabaye iki? Mbabarira. Eh. Ndakwinginze, mbabarira basi umfate ukuboko ungeze mu rugo we. Ukeneye umuntu ugufata ukuboko akakugeza mu rugo? Eh, mfata. Ubu se reka nkubaze, ko ibibazo mfite birenze ibyawe, ubu ngende uramfata akaboko? Ayiwe, basi reka nipfire we. Biri sérieux se? None se ni ikihe kibazo ufite? Uri gushema vayo iwawe, iwanyu se ni hehe ubundi? Tugende ndahakwereka we. Wamugaya, ntabwo ari imitwe uri guteka? Nta mitwe ntayo. Oh. Ayiwe! Iki huya gato, duhamagara ambulance se, duhamagara ambulance. Ambulance se urayiha iki? Ah, ni wowe uri agatekamutwe wa mugore, kutari kwemera ko duhamagara ambulance. Mbese abantu baragukubise, bigenze gute? Barankubise. Sindeba nabikomere ufite kuko umugore kuki abeshya ra? Mu nda we. Yeah? Mama ubwe ku bandi mu izina rya Yesu. Wambabariye koko, mfasha basi, ndakwinginze mfashe basi unyegure mpagarare gutya. Ako se waje kwinaganika ngaha ko utaguye hano hepfo? Ariko se umuntu ararira amarira ntazi ambwira agereka kuba akaryarya. Ngo nawe uri umushinyaguzi. Amashinyaguzi, ibibazo iyo wari uzi ibyo ba uri umva utangwa undi ko ndeba usa eh? Ntabwo yari mushiki wa Manuel ra? Yego, wabimenye. Ye, none se byagenze gute? Aho ngezayo, ngezayo. Iki? Mbabarira. Ngo Ngezayo. Madamu, umva. Tugende. Utaba ari n'imitwe uri guteka, njye nta mitwe ijya imfata, do nakumena uwo mutwe unekeye imitwe. Tugende. Cyangwa se hehe, eguka tugende. Gusha abagore ni abatesi. Shaha, ihute tugende. Ese ko nungurubana we? Muneshe, tugende. Wasabaye iki? Ayo. Ariko wa mugore wawe wahagurutse aho ngaho. Hano niba ndi kumva hanyoroheye. Eh. Yewe, maze rero urakoze, ndakeka wakigendera. Imana ikumpera umugisha. We, ndi kumva mfite n'umuriro ubu se kuko Mana najya. Ariko se kandi ibyo bajya bavuga, watse tugahamagara ambulance bakakujyana kwa muganga. Yewe. Wahagurutse wahagurutse ukajya mu cyumba. Yewe. Eh? Brother, dore dore, uyu ni brother wanjye. Mwiriwe. Mwiriwe. Makuru? Amakuru ni meza se na ntayo. Kera. Eh. Ko mbona Uyu ni umugabo wawe? Mbona buriya ngo uri mu biki? Eh, uyu niwe brother yewe. Yewe brother, ndapfuye, noneho ibyanjye birarangiye. N'uyu na n'undi chéri wawe se? Ah, kare kare kare, ngo chéri, ngo ki? Umva mada, iyo naba ari imiteguro waneze. Ni na chéri wawe? Uyu mukobwa ni mushiki wawe? Yewe, dore rero ibyampagara byawe ngibi. Buretse, buretse. Dore ujya undorera ibyago abantu bajya bavuga. Eh? Mada, wanzanye muri ibi kujya ndigendeye. Buretse pred, buretse. Uyu nawe ni chéri wawe? Njye nkunda n'uyu mukobwa. Ni kubaza wansubiza. Ni iki? Ni iki cyawe? Yewe, Imana iguha umugisha. Imana. Ibyo byose ni byo mubaza, tuze mubajije. Uyu ni chéri wawe nawe? Uyu nawe ni chéri wawe? Aho se brother, nkawe kuko umuntu ibintu bizagenda bite koko? Ariko se reka nkubaze, wanzanye hano ngo munege umutego ko ngenda chéri wawe munce amafaranga. None uyageze hano Yewe. yose kandi. Oya. Oh, nyabuna nyabuna. Mureke nigendere. Mureka agende, ndagusobanurira. Yageze ndabona ko ako mumbwiye ayo yageze hano. Iki ni ikirahure cyawe, ndakikumenesha umutwe. Ikirahure hariya. Ndakubwiye ngo reka nigendere. Tuzi ikirahure hariya. Ntabwo nzongera gufasha, uri kumva wa mugore we? Ntabwo nzongera Tuzi ikirahure hariya. Reka nigendera mugabo, uko nageze muri iyi nzu ntabwo ubizi. Uyu mugore rero agusobanurira. Ikirahure cyanjye. Dore ujya undorera ibyo bita akarengane. Wageze hano ute? Nabikubwiye mushiki wawe. Uyu muziranye ute mu? Nabikubwira mushiki wawe, ujya undorera ngo impuhwe z'intware zayigonze ijosi. Kwanza wanakira nakubaza cano imvura ngazo. Eee, sawa, aho ngaho ni sawa, nzongere ngufashe. Wari ugiye kuneza ibibazo. Hinduka undebe mu maso. Hinduka undebe mu maso niba mbaza. Mbura yuko nzabaye iki? Ubu ndabihera hehe? Uzi ko nta muntu nzongera, do ntabwo nzongera gufasha. Ubu ntabwo rero ibibazo wari ukizemo. Ubu mwaba Mvira mu idirishya. Njye do nta n'umuntu nzongera gufasha. Byagenze ute umwana aho ngaho? Ayiwe. Nyine. Nyine iki? Nyine urumva inzara, urumva, ariko nyine numva nshaka kujya kwa muganga. Chéri wamuhamagaye se? Eh, chéri? Yego. Oya, nta chéri nkigira pe. Namuhamagaye ugende kwa muganga. Eh, ego baba we, oh. Reka njye kureba pasitamo hari. Muri make nyine urifuza iki? Eh, ndashaka kujya kwa muganga. Kwa muganga. Kwa muganga? Eh. Ariko chéri barakujyana, nta kibazo. Chéri? Chéri wakujyana. Eyiwe, oh, eyiwe. Namwe nakugirira. Uri mushimwe ko ntabwo nakugirira. Wambwiye ko ufite chéri wawe ukwitayeho. Cyangwa ubundi wagira nawe chéri wawe? Oya. Eh. Eh, oya pe. Wowe bimeze bite bye? Eh, oya, uriya yari ari kugira nyine ari kumfasha, ubwo nyine urumva, eh, reka mubwire, urumva, reka ngende, urumva, ngende mubwire njyane kwa muganga chéri, sibyo? Birahari. Ariko mugani ngo intamenyirira ku muziro we. Umaho niko mubwiye. Iyo menye Ibi yari byose ijambo. yaterabaye. Eh. Ntabwo umeze gutya. Nimurangiza muze hano. Siko bimeze? Eh. Ibi byose biba byarabaye, turajya hehe? Ubone mu cyumba agiye kuryama. Mu cyumba. Ihute. Reka ngende mu cyumba njye kuryama. Reka ngende. Ihute mu cyumba. Mu cyumba. Niko nkubwiye. Ye. Jasheri, ubu rero tugiye kwa Ravunesi. Kwa Ravunesi? Tugiye kwa Ravunesi, cyane ko urabona cya gihe yaraje tunuka inabi. Harya hari undi Ravunesi cyane ni kamwe mperuka gusanga karimo gatesha umutwe gusa. Ni wa wundi n'ubundi. Ni wa wundi n'ubundi, urabona ko cya gihe yaraje asa natwe dufite umunabi w'ibintu yari yadukoreye, tumutura inabi. Urakumva? Rero njyewe na mushiki wawe twicaye tubyigaho, dutekereza ibintu twamukoreye ko atari byiza, atari rwose twamukoreye ibintu bya mfura mbi, kandi nawe urabizi. Urakumva? Oya, hariya yari abikwiye rwose. Mu bigaragara byo ntabwo yaje kuriya. Rwose wabonaga akashonje. Rero twabitekerejeho tubona twamusura tukajya no kumusaba imbabazi, tukamushyira nyine, urabona ko twaguze n'ibirayi. Anabipanze se? Twaguze ibiro 5. Ariko rero reka nkubwire mugore mwiza, dushubije ubwenge inyuma, umuntu nakugirira nabi jya umwereka ko umukunda, umugirire neza, kuko nicyo gihindura umuntu nawe akaba umuntu muzima. Nimba yarabahemukiye, yego cyagiye twakubiyeho dushyiraho umujinya turamukubita agenda acumbagira, ariko buriya nta kintu cy'imbuto yadukuyeho, nta musaruro yatubonyeho. Igitekerezo mwapanze ngiye ndumva ari cyiza, mumusure ariko musige nawe mumuhanuye. Iriya nda imeze nk'iy'umuntu urya yicariye umwobo, si iy'umwari. Munamubwira ukuntu umwari yitwara, ejo atazajya mu rugo rw'umwana w'abandi akajyana iriya nda, ntabwo yaharara kabiri. Ntacyo ubwo twebwe tugiye gusaba imbabazi, nta bindi by'uko arya kose ntabwo bitureba, niwe n'akazi ke ntabwo bitureba. Twebwe icyangombwa nuko turaba dusoje ubutumwa, twebwe tugiye kugira gute kumusaba imbabazi tuniyunge. Rega buriya twatandukanyijwe n'inda, we inda nini kweri, inda nini niyo yadutandukanyije kere. Iwanjye simbuzi ibiryo. Ntabwo nari nzi ko burada ari bubyemere, urabyemeye? Umva, igitekerezo mwapanze muri babiri sinacyanga ndi umwe, kandi icyo gikorwa ni icy'urukundo. Ni ukuri natwe twiga. Ahubwo se ubu nimugeraho ntabavuze amabuye bitewe n'ibintu twamukoreye. Nanjye ndumva mfite ubwoba. Ha. Mfite ubwoba, ariko turagenda. Ravunesi ko iyo ari iwabo nawe amera nk'intare. Turaca bugufi nyine, urumva? Duca bugufi se buriya aradutimbura tubaciye bugufi. Dushobora gusanga kubera wabonye ukuntu cya gihe yaje yari ameze nk'umuntu ushonje cyane, yarishwe n'inzara, ufite ibibazo byinshi. Dushobora gusanga yaracururutse akatwakira neza, mbega akatwakirana umutima mwiza. Reka tugere, kuko arabona ntacyo utaje imbokoboko. Reka tugereyo turebe. Ahubwo nimureke mbereke, ntabwo kuko mubipanga jyewe ntabwo mwari mwambwiye. Hano hari ibihumbi bingahe? Ndabonamo 1000 nacyo mukimuhe, nanjye mu munsi abiri imbabazi kuko cyagiye naramubabaje. Wenda inzara iri bugabanuke. Mugende rwose ariko mubanguke, dore burimo buragenda bugoroba. Urakoze ni ukuri, numva nawe mwumva Noneho nimugereyo njyewe ndasigara nkurikirana ibya hano, ariko ntimutinde. Mu kanya hari ahantu ushaka kujya, hari umuntu nshaka kujya kureba. Mugende mumugire inama, mumuganirize, azongera anagaruke mu rugo nk'uko bisanzwe. Ngaho nimugereyo rero. Nta kibazo sheri, urakoze kandi wite kuri bebe. Yego. Ndagukunda. Yego nanjye. Sister. Yego. Basabye kubanguka. Turabanguka. Nimugenda mukajya. Reka tujye kumureba. Ariko sinzi nimba atabavuza amabuye. Ntavu neza. Naramunize ndamuniga ndahonyora. Nibagenda ndaba numva. Jewe sinatinyuka kujyayo. Rakaraka. Jewe aha. Ibyo namukoreye ari hano. Nabariya nubwo mbabwiye kujyayo. Natabavuze mahiri ndumva. Muhirwa musange yariye. Cyangwa musanga yashonje. Ariko nimusanga yahaza yandaye bimeze gutya. Arabahitana ntibagerayo. Ariko burya iyo umuntu akugiriye nabi umwereka ko ugira neza, ukamwereka urukundo, bituma ahinduka, ejo nawe akagirira abantu neza. Nuko nguko urukundo rugenda rukura, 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 rukazashiduka rukwiriye isi yose. Akajya kwirebera umwana nahisize aryamye, bambwiye ko mureba nagera ndaba numva ka. Yesu we, Ravune, Ravune, humura, humura, humura neza ko mbona ugeze ubwoba. Urarwaye se? Muramenye, muramenye, muramenye. Urarwaye? Ibyanyu ndabizi, mumveho, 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 ibyanyu ndabizi. None se umeze Ravune se? Umeze ute? Meze ntewe uko meze nuko. Humura. Uramenye muko munde. Humura nuko. Murama muranyikurizamo ibiki? Muranyikurizamo ibiki? Byuka tuganire, nta Tuganire iki nama? Ntabwo ari ibibazo bituzanye, ntabwo ari ibibazo bituzanye. Ndahindukira nkumva. Ravune, akira. Nase urabona tuje. Nta kintu kibi kituzanye. Muzanye iki? Muzanye iki? Byuka gukureba. Tuje kugusura rwose, ntabwo tuje. Nyegura we. Nase wararwaye? Mana yanjye. Wabaye nabi. Wararwaye se? Wabaye nabi nuko. Mungu wangu. Ravune, ni iki wabaye? Niko ko wabaye nabi. Oya, humura, humura, twe tuje kugusura. Humura, nicaye tugutekerezaho, ntabwo twabanye nabi pe. Inda nini duteranye koko? Oya. Ibiryo kawunga n'ibirayi. Oya, oya, narikiniraga rega. Njyewe buriya narikiniraga. Waratubabariye? Narabababariye. Waratubabariye? Ngaho hasi humura, tuje kugusaba imbabazi nyine, twicaye dutekerezaho, dutekereza ibintu twagukoreye bitari byiza, twagukoreye bya mfura mbi, tubona tugomba kuza kugusaba imbabazi. Ntabwo twaje rero n'ibokoboko gusa. Akira. Yewe, Imana ibaha umugisha abana. Nta kibazo, nta mutima mubi rega. Urabona ko tutazi ubusa ni ukuri. Ariko Mana yewe. Humura. Gusa wararwaye, ndabona warabaye nabi. Ntabwo muzi ikintu kinshimishije. Ukuntu ngiye nanjye gucana uyu munsi. Wari umaze igihe udacana imbabura. Gira neza koko wigendere. Birababaje nuko. Ntabwo wacanaga imbabura. Niyo mpamvu wabaye gutya. Umva. Sha birababaje pe. Wari umaze igihe kingana gute utaryama? Abavandimwe we, nta warubara. Nta warubara, ariko umuntu ashima Imana, inda nini ngo yishe nyirayo. Ariko icyo mbabwiye mwa Abanyarwanda, ntimukamaranire ibyo kurya, kuko ibyo kurya ni iby'umunsi umwe bikarangira. None se musaza wawe ari hehe? Kuko nawe twashaka kumusaba imbabazi ngo tumwereke ko ibyabaye nta ruhare rwari rurimo, ko nta n'urwango, inda nini ntikaduteranye ibyo kurya ngo biduteranye. Ari hehe nawe? Sha musaza wanjye yagiye mu kazi. Yagiye mu kazi. Reka nkubwire. Umugabo w'iwanjye yambwiye. Yakubwiye ate we? Ngo nawe umubabarire. Wumve ko yadushyigikiye muri iki gikorwa cyo kuza kukureba. Nta mugabo ubu ureba nikunjakunja nyine niwe nyirabayazana. Ubwo ni ubutumwa yaduhaye. Yo, ubutumwa twayabahaye. Ni ubutumwa. Mana nawe muhe umugisha. Ni ukuri. Erega ntabwo tukwanga. Ntabwo twakwanga, turagukunda. Ayiwe. Iburemo agakoma n'agasukari, ubundi ushigishe urebe ko wagarura. Ravune rero ubwo turi kwihuta, numva nasize umwana, umugabo nawe agiye, ari hafi kugenda, agiye kujya mu kazi, ukumva twagira ngo tukurebeho kandi utuze na musaza wamubwiye ko nta kibazo gihari, umudusabira imbabazi. Ntabwo mwagenda ntabashimiye, ariko nanone ngo nigaye, ndabasaba nanjye imbabazi, imbabazi. Uru rugamba ninjye warutangije, ariko twebwe twaje hano twamaze kukubabarira no kukubohora ku mutima. Sibyo, mumbabarire. Nanjye mbasabye imbabazi. Wumve uruhuke, utuze, wumve muri we ko nta kibazo dufitanye. Nanjye mbasabye imbabazi. Ubwo twarakubabariye. Uru rugamba ninjye warutangije. Cyokora bajya baca umugani ngo ugwishigisha ararusoma. Ubu nanjye ibi byose ninjye nyirabayazana, ariko ndashima Imana yuko namwe ahari ibakoze ku mutima mukaza kundeba. Ariko umva by'umwihariko we, mugende mumumbwirire ngo akurebesheje amaso y'umutima, ariko Imana iguha umugisha. Sawa rero, ubwo turagusuye, tuzasubira. Ntibizakubuze kongera kugaruka mu rugo. Ubu tubaye abavandimwe, tubaye umwe. Kare sibyo? cyane, kare mu gitondo. Ahubwo wumva ukuntu nyine, wumva ukuntu umusaza wanjye yambwiye, yatubwiye ngo uzaze kudusura, uzagaruke mu rugo, ngo nta kibazo, uzaze wisanga, mbega ni amahoro, nta ribi, sibyo? Yewe, ngaha nimugenda, ntabwo mbaherekeje. Nubona akabaraga nta kibazo, wiherekeze. Uzaze, telefone. Sawa, ntabwo bye. mbaherekeje. Ubu aka gatelefone nari ndi gutekereza ngo nibura akagurisha, ariko yumva Birarangiye, ntabwo ukiyigurishije, nta mpamvu. Kandi uzaze vuba. Murakoze cyane. Bye. Imana ibahe umugisha.